vawe mere y'inyaruguru inyaruguru ugicumbi cy'umuco inyaruguru imyaka ibaye 30 abanyarwanda bibuhuye urugamba rusigaye n'urwiterambere nyaruguru ahari habibikabije ubukene bunuma nta bikorwa remezo uyu munsi bateye imbere ubuhinzi bukozwe kinyamwuga icyayi kizana amadevize kirahingwa mu mirenge 9 ndetse ingana zigitunganya zibaye nye imihanda ya kaburimbo hirya no hino mu karere ka Nyaruguru amashanyarazi mu karere hose amazi meza gahunda ngenga y'abanyarwanda ihinduye ubuzima bw'abaturage kuko ubu bamaze kuba batunzi ibi bitaro bigezweho bya munini bitumye serivisi z'ubuzima zigera ku baturage n'ibindi byinshi dukesha imiyoborere myiza mu kubigeraho imihigo yabaye inzira imwe rukumbi ituma twihuta uyu mwaka w'imihigo wa 2023-2024 akarere ka Nyaruguru kahize imihigo 110 iri mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ubuhinzi butunga babukora bugasagurira amasoko nibwo bwashyizwe imbere muri iyi mihigo maze hahuzwe ubutaka ku bihingwa bibereye ubutaka bwa Nyaruguru ari by'ibishyimbo ibirayi ingano n'imboga mu kongera umusaruro hakoreshwa ifumbire y'imborera ndetse n'imvaruganda nk'umuhigo abahinzi ba Nyaruguru bakoresheje imbuto y'indobanure ku buhinzi bw'ibigori abahinzi ba Nyaruguru kandi uyu munsi bashinganishije umusaruro wabo ubuhamya bwabo burivugira bukagaragaza uko ubuhinzi mu karere ka Nyaruguru bumaze gutera intambwe mukomeza kurumbura ubutaka amaterasi y'indinganire yakomeje gucibwa bijyanirana no guca imirwanyasuri ngo ayikora afashe mu kurumbura ubutaka haterwa amashyamba ndetse n'ashaje aravugururwa ibi kandi byanakomeje mu gutera ibiti by'imbuto ngo imirire itezwe imbere mu ndashyirwa za Nyaruguru natangiye mbivuga ko Nyaruguru yabaye isoko y'amadevize kubera icyayi muri iyi mihigo hamaze guhinga ubuso bushya bw'icyayi bwa hegitari 679 umusaruro w'icyayi uragenda neza uburyo usigaye mbona ibiro 1900 urumva ku kwezi hari ibiro 800 amafaranga asigaye 1900 baduhembera ku kwezi oya ni ku kiro kuri kilogaramu imwe ni 189 asigara bamaze kutukata ugakubisha n'ibyo biro 800 urumva amafaranga mbona ku kwezi turabishima cyane ubu hari itandukanyirizo ririmo njyewe nkiri ntarahinga nari mfite nyine aho nahinze hari amashinge ari aho ariko uyu munsi hari icyo cyayi mu baturage batuye akarere ka Nyaruguru ndi umwe utanga akazi ubwo rero urumva ntabwo ntanga akazi jye nicutse ikindi ntabwo jyewe nk'ubu rwose muri uru Rwanda urazi ko hari abantu bashobora kuba bari gutangirwa mituweli ariko jye ntabwo nkiri umutwaro kuri leta ntanga mituweli ntarinze kubwirizwa kubera icyayi uyu mwaka kandi mu mihigo harimo kubaka uruganda rutunganya icyayi uru ruganda ruje ari urwa kane mu karere ka Nyaruguru urwo ntirusanzwe kuko ruri mu zitunganya umusaruro mwinshi mu Rwanda hose uru ruganda rwa Kibeho Tea Factory umusaruro mwiza warwo wamaze guhogoza amahanga kuko wageze ku isoko tuza kugera igihe cyiza nyuma ya 94 dufite ubuyobozi bwiza kutuhemba neza kuduha amafumbire neza kuduha abatekinisi beza tutangira kweza icyayi kiduhesha umuhanga ashimishije ku buryo nubwo ntiyeyo nk'ubu ushobora guhembwa miliyoni 1,600,000 mu bworozi hakomeje kuvugurura icyororo maze inka ziterwa intanga izindi zirakingirwa ndetse aborozi bagana ubwishingizi ngo birinde sinamenye ibi kandi byanajyaniranye no gutanga inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda kugira ngo abatishoboye nabo bahinduke abatunzi sinagiraga ifumbire ubu nsigaye mpingira ku ifumbire ubu umwana amata yabyaye inyana naho ndi hose niyo ndi gusenga ndavuga ngo Imana ijye imuha umugisha yagiye iha umugisha Perezida Kagame yatugiriye neza tugeza ku iterambere rirambye yarakoze guhanga imirimo binyuze mu mishinga minini ishyirwa mu bikorwa mu karere ka Nyaruguru byarakomeje maze abaturage bahabwa akazi abandi bahuzwa n'ibigo by'imari bihangira imirimo ibikorwa remezo byakomeje kwegerezwa abaturage maze hubaka umuyoboro w'amashanyarazi uzakura mu bwigunge imiryango isaga 200 mu karere hose ibi ni nako byagenze ku mazi meza aho hubatswe umuyoboro mugari ndetse amarobine atakoraga neza aravugurwa kugira ngo abaturage bagezeho amazi meza umuriro twari twarawushatse twarawubuze dushobora kugura imashini zisika tukagura izogosha mbese ubu tugiye gutera imbere kuko tugiye kuba ahantu habona rwose leta y'u Rwanda turayishimira cyane umubyeyi Kagame urabona ko atwitayeho turishima cyane turishima cyane nta
mbese ni ibitangaza urabona ni nk'ibitangaza ahangaha ntabwo twabonaga ko azagira amashanyarazi ubuhahirane bukomeza kunozwa kuba ku iteme ngo abaturage bagenderanire imodoka zagara nko ku uyu mudugudu ntabwo zagomba kubona zaba mu nzira yo kunyuramo ariko noneho ku iteme rihageze imodoka zizazigenda neza isura abantu ufasha abatishoboye byabaye izingiro ry'imihigo mu uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru gahunda ya VUP ifasha cyane mu guha abaturage akazi ndetse bahemberwa ku gihe ngo gahunda yo kwikura mu bukene graduation ishinga imizi mu karere ka Nyaruguru uku kwikura mu bukene byanyujijwe mu gutanga ubufasha bukomatanyije ku miryango itishoboye maze imiryango ihabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari bahabwa inyongeramusaruro ngo ubuhinzi bwabo butere imbere abandi bahabwa amatungo magufi urubyiruko rwo muri iyi miryango rwigishwa imyuga ngo baziteze imbere ndetse n'imiryango yabo hazajya haboneka inyungu nyinshi kubera yuko hari ibintu tuzajya twikemura mu gihe batwigishije imyuga hari ibyo tuzajya dukemura tutagombye gusabiriza abafite ubumuga nabo mu migo y'uyu mwaka bafashijwe mu mishinga yabo maze koperative enye zirafashwa zihabwa inkunga kugira ngo ziteze imbere ndetse abandi 25 bahabwa inyunganirangingo uyu munsi barashima intambwe bamaze gutera rero twaratangiye turangura ibitenge ibi hano muri kubibona n'ibindi bikoresho byose bikoreshwa mu kudoda hano harimo indodo metero na amariba na n'ututumose tuno tugukoresha mu tubage turi abana badana ku ishuri tuguramo n'imashini ebyiri ziyongera ku zo twari dufite inkono uburyo nayibonyemo ni mu buryo bw'abayobozi mwebwe nayibonye mu buryo bw'umuyobozi mukuru wa karere njye niwe uri kunyohereza kwivuza inyerekaho unyura banyigisha uburyo nyitwara uburyo iyi nkoni ishobora kuyobora umuntu utabona kandi akagera aho ashaka ubuzima bukomeza kubungwabungwa maze poste de sante zikomeza gushyirwamo serivisi zisumbuye ngo zifashe abaturage ababyarabyarira kwa muganga ubwo turishimye ivuriro kuko ryadufasha yuko twavunikaga tujyaye muganza ubu ni hafi cyane nk'amasaha atatu ujya kwivurira hano nta saha irimo ubuzima bw'abana bwitabwaho bapima indwara bahabwa amata abo mu marerero bakomeza kwegerwa ngo bakurane ubuzima buzira umuze mu burezi hakomeza kongerwa ibyumba by'amashuri ngo ubucucike bugabanywe hubakwa ibyumba by'amashuri 20 n'ubwiherero 24 hubatswe kandi inzu zikorerwamo ubumenyingiro workshop ngo ireme ry'uburezi rikomeze ritere imbere rishingiye ku bumenyingiro by'umwihariko TVET yaje ifasha abanyeshuri muri rusange bose kubera ko iyi TVET itaraza wasangaga abanyeshuri bakora ingendo ndende cyane bajya nko kwiga muri Beteri no mu Ruramba ugasanga birabatwara igihe kinini ndetse bakanavunika ugasanga umwana avuye ku ishuri igihe agereye mu rugo ntabonye umwanya wo gusubira mu masomo abatuye Nyaruguru uyu munsi batujwe ku midugudu myiza y'icyitegererezo umunsi ku wundi akarere ka Nyaruguru kahize kubakurikirana ngo bakemurirwe ibibazo maze bature neza batuje ibi nabyo byashyizwe mu muhigo kandi bigerwaho ku kigero cyiza kurandura burundu ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues byashyizwe mu mihigo maze abaturage barubakirwa abandi bafite amazi atameze neza arasanwa abadafite ubwiherero barabwubakirwa ubutameze neza nabwo burasanwa kugira ngo isuku yimakazwe ariko kandi abaturage bature heza imiyoborere myiza irimakazwa imanza zaciwe zirarangizwa abunzi batanga ubutabera bwunga maze abarangije amashuri bagana itorero biyubakira igihugu iyi mihigo igezweho kubera ubufatanye umuturage abigizemo uruhare rutaziguye inzira yihutishije imihigo ni udushya twahanzwe n'abaturage ubwabo maze abayobozi bafatanya nabo mu kudushyira mu bikorwa tumwe muri two twavuga ni mbikorekare ngireho navunitse agashya kafashije mu kwihutisha ubwisungane mu kwivuza mu karere ka Nyaruguru Tea and Coffee Day Celebration umunsi w'umuhinzi wa cyayi na kawa byafashije mu kongera umusaruro mu bwiza no mu bwinshi wa kawa n'icyayi tumunenge yikosore na musanga umwambura umwambaro w'ikizinga n'udushya tubiri twafashije by'umwihariko mu guhangana n'imbogamizi zugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues bifasha mu kubaka ubwiherero no gusana amazu atameze neza hirya no hino mu karere ka Nyaruguru agashya kazwi nka singombwa ingengo y'imari ni agashya kafashije cyane mu gukora hifashishije imiganda kugira ngo abaturage bahane imiganda maze bakore byinshi kandi vuba mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage
igihe tugezemo ntabwo ari uko umuyobozi w'urwego runaka ariwe usigara akora akazi wenyine. Biba byiza niyo abaturage bamaze kubyumva, bamara kubyumva bakabyumvisha n'abandi. Buri umuturage arimo abwira mugenzi we ibyo yakoze kandi bifite umumaro mu rugo rwe, abimwerekera amwerekana inyungu zirimo, abyumva byihuse kurenza ndere ko yabyumvira mu nama y'abaturage. Umugabo nyamugabo, ishema ry'urugo rwanjye. Ni agashya kafashije mu muhigo wo gusezeranya imiryango y'abanaga bitemewe n'amategeko mu karere ka Nyaruguru. Uburi ngohe wirinda icyasha. Aka ni agashya kafashije mu gukumira inda zaterwaga abangavu no gufasha ababyariye iwabo kugira ngo basubire mu buzima busanzwe. Utu dushya twose twafashije mu kongera uruhare rw'abaturage mu guhiga, gushyira mu bikorwa no kwesa imihigo. Imihigo ireshejwe kandi irakomeje. Akarere ka Nyaruguru ku isonga. Indashyirwa zirakomeje ngo Nyaruguru y'indashyikirwa koko. Indashyirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.